make ya icyo izo products ebyiri ubuze icyo zaba zerekeye mu by'ukuri twaregeye usanga mu Rwanda harimo abantu bafite ubushobozi buciriritse niyo mpamvu twabegereye mu buhinzi bwabo mu busore buciriritse tukaba dukorana n'ababihinga umuceri ibirayi none se ko mu Rwanda ubona ibyo bihingwa bitaragera kure nk'ibintu nk'imboga arizo tujya tweza cyane dodora rizo ziboneka mu gihugu cyacu ndetse n'ikawa ibyo bihingwa byo nta nguzanyo mutanga ku bihingwa urakoze ikibazo cyiza cyane mu by'ukuri icyo gihe nubwo turafata gahunda y'imboga ariko dufasha ubucuruzi bwo kuba twabashakiye n'amasoko babona isoko ukazagwa amafaranga ukarikora neza rikarangira